Mberwe guraho urambe mutware utwara amatware yo mu mutima wanjye ese mutware imbabazi muri ayo matware yanyu mutware ibintu biragenda kabaho baganya bati bya dutoje nta kibiduha aradutota nta kitwikoza mumbabarira muganje nazimije cyane mbabarira muganje uganje wawe nkundira ntega amatwe mubwire wenda wangirira mu watuza ukaguma ntongere kunyihunza wahoze unyita bwiza ukanyita amaso y'inyana none se ayo maso yari umwe rumwe w'amatako yabaye umutuku boshye umunwa w'itabi ni amahoro ishavu mfite rizwi nanjye wanetesheje ukimbona umuri wacu tubantu ubwo byinshi turahuza ibidakunze tukajya inama nta na rimwe nigeze ndota ibihe nk'ibi aho uzataha ntunyikoze maze aho ukunda mutsukaza umutazi nyabusa wa mutima wo gutekereza gukanezerwa wakwibuka ugasabagizwa n'ibyishimo uragutekereza amazi ukuzura amaganya wibaza icyo rwego yabaye kimutera kuhunga uribaza ukabura usubiza kuko wawuzuza gutakiwikoze Addy mbwira icyabaye nce bugufi nsaba imbabazi ariko ne kukubura gira ibambe kibasumba wongera umwenyurire nka kera awera urumbwira icyabaye sinzi inkoni yawe sinzi urushyi rwawe ariko uko mbibona birashya bibishyira iyo ndoro irangikanera ubwoba ntiwigeze utaha igicuku kuva nakumenya ariko niba gusaza ari ukubigenda byaruta tugasubira busore tukayibera ubuziraherezo sininubye ntunyumve nabi kuko nabugiyemo ntakubonye sinaguheka ariko mbwira igituma utaha igicuku kiniha turebe uko tubigenze narahiye kuzagukunda mu bino mu byiza ndahira kutazaguta mu mayi ngaho mbwira umutwaro niteguye kugutwaza ikiru cyose unca ndagitanga ariko wemere ucururu kumbwira iyi telefoni ntibwo babaho uko mbona iso nukanga kuyitabaho ni amahoro muganje aho niyaba ariyo nyirabayazana w'ibimbona urakomeza kwireba ukamwenyura kandi njye aho navugiye sinigeze nkubona umwenyura cyangwa ukeyuko mugabo nkunda ntunyumve nabi ngira ngo urabizi ko ntigeze numva amabwire ariko sinzi impamvu nkomeza kumva ko iba ari ukuri windeba nabi se tega amatwi nkubwire dore ko iba ari byo bintera gushidikanya niko kuyanga abandwa habona reka nsasa inzobe ikiba kibe doraho naherenca ku ruhande ni kare ese urubanza ariko nawe rurumbwire niba bakubeshyera aho dore ejo bababyeyi tungana ni bamwe bo mu mubande si abakure batakiraga Imana y'u Rwanda bibaza aho bazahanuriza abati na ba basaza tuzi ubunararibonye abo b'intyoza twese twubaha abo bati batanye bariruka mu bato budasiba bakurikiye itoto n'ikimero cyabo ngo ababo bazanye iminkanyari ntibakigezweho barashukwa n'inoti maze aho kwitwa ababyeyi bakongererwaho gito biba umuziri w'ubisa abasaza ngo ntibikwiye n'abajene nashenguwe n'uko bakuvuzemo maze nsubije amaso inyuma nsanga batakubeshyera cyane ko nanjye hari ibyo ngenda mbona ese muganje wamburanye iki iryo tutubona sinarihoranye nta nubwo ubona kuko turari ko tuberanye ese nahukane kandi ndi nyirabakwe nyirabakazana mbwira icyo wamburanye nyabusa nkimenye ikibi gishako nzagishaka nkibone ariko ubwarukire icyo mpano nivuganire nawe menye icyo agushaka we yaburiye mu rungano rwe akakibonera mu basaza mbabarira ngo uciye mu ijambo ariko uko uri kose wambera umwana wanjye ntega amatwi mubwire ntubyitaho ubusaza cyangwa ko nafushye ngafureka
ahubwo ugitewe ishema no kwitwa umubyeyi wese niko yabikora. Ngaho mbwira icyo wabuze cyatumye wirukira abasaza ngo urashaka kurya inoti zabo ngo nibo bafite nyinshi. Ese buriya uzitwa nde? Umwari, umugore cyangwa igihararumba? Nkundira ngo uhanure. Ukoresha ayo maboko n'ubwenge wahawe n'urya wakoze nibwo uzaha agaciro ibyavuyemo. Naho ayo yose baguha, ayo matindi, amabura agasani, azashira mu kwigira mwiza ngo iryo toto ritazasibana, maze abakureberaga hiryo ntibazongere kukwikoza ukundi. Ngira ngo wumvise ko mubwiye, nako ndamuhannye kandi muhannye kibyeyi, niba ari wumva zisubiraho. Ese ntagamburuzwa we? Ko nari nzi ko utagamburuzwa, niki cyakugamburuje kigatinyuka kigakora mu misaya yawe myiza, kigahindukira kikareba mu ruhanga rwawe rutagira uko rusa, ikigatuma utibaba na kisaro ubwa bupfura nari nkuziho ukabuta ugasigara urundi muntu ntigeze menya. Ndeba mu maso gitinyiro umpamirize ko bitazongera, maze wicare dutekane iby'abato tubibaharire, ahubwo tubacyaye tutabatota twe kubabera ibigusha kandi ari twe barinzi. Kuyavuga si ko kuyamara, gusa bwirwa benshi akumva beneyo, nizeye ko ntacurangiye abahetsi. Sinkeneye ko nsubiza aka kanya, ugenda ubaza umutima wawe utawubeshye, nawe uzagusubiza utakubeshye, inyuma yaho uzambwira. Enda nigendeye hatutanansiba utarabyigeze, dore ko ukuri kuryana. Ngiye hamwe n'abandi babyeyi twitaramire, nibyo byacu. Ngaho kabeho karambe.